Yo my people today ni a share part just can miss move ya Pablo Papito Pacino Macadon Tigre Cascopiste ya back and shine Bob Jet Bag and Boy. You know the Shina Devana de Queen ya share part just can miss move. Mumeze mte mumeze fresh. Mumeze neza. Wowe mukunzi ikiganiro cya Sky Show kuri uyu munsi kabisa nkuzaniye umutumirwa kuri uyu munsi kabisa tugiye kugaruka gusesengura ku bintu biri kuvuga kuri iyi mihanda kabisa bigiye bitandukanye aho amabifu cyangwa se inzangano iminwa myinshi cyane yabaye iminwa wagwana so rero mu kiganiro cya Sky Show sindi ngenyine ndi kumwe n'umutumirwa nkuko muri kumubona kuri camera online ari kuri vibes ziwe nk'umuhungu mukuru mu gace bimeze bite? Yeah man, life is good. Numuhungu wanyu Chico Berry aka the director boy. Washimule wasama people. Life is good, life is Gucci. Ewana ndakwishimiye kunyakira mu kiganiro cyawe, urakoze cyane. Yeah man kabisa mwakire mu kiganiro cyanjye cyase mu kiganiro cyacu cya Sky Show. Wagwana yo Batman umeze neza ariko? Yeah man, ubuzima ni sawa kabisa. Umeze fresh? Kigali izuba rimeze nabi ariko tumeze buku kabisa. Uri kuribona? Ceceka. Rimeze nabi wallahi ririkwaka n'iki. Imihanda ni imisazi. Imihanda yagoranye gusa ino mihanda ari update ndi kuyumvamo gake nakuzanye umunsi kugira ngo byibuza tuyivugeho si neza? Yeah. So ready? And ready, imihanda irashyushye kabisa, niyo mpamvu twaje ngo abantu tubahe icyo bita ubwino batarabona ibyahishuwe bya bindi bivuga muri Bible. No industry yo mu Rwanda turayivugaho kubivuga kabisa. So rero kabisa tudatinze hari inkuru ndi kumva muri iyi mihanda kabisa itameze fresh hagati y'umuhanzi Bruce Melody na The Ben. So Jewe ndarabyo ariko abantu bakeneye kubimenya. So rero nakuzanye byibuza ngo ugire icyo ubwira abadukurikiye cyangwa se abakurikiye iki kiganiro cyacu cya Sky Show. So kangira live barabura n'iki nk'umuhungu mukuru umaje kuba wabigiramo experience mu bintu by'ubusesenguzi muri ino industry y'umuziki nyarwanda. Wagwana urakoze cyane nanone kunyakira nkuko wari utangiye ubivuga. Rero ino mihanda nkuko wari ubimbajije rero iri kwaka byakomeye, abantu hirya no hino mu mihanda mu mamodoka mu tubara abantu baganira. nta yindi nkuru yasashije abantu ni ukuvuga ngo hari abahanzi babiri dufite bakuru hano mu gihugu cyacu, uwo bita The Ben, uwo bita Bruce Melody, ngira ngo murabazi, bari hiti, bafite indirimbo zigezweho ariko nanone ntibajya biburira nkuko mubazi, ntago bajya biburira. Rero hari beef uri hagati y'abo bagabo. Rero niyo mpamvu nkuko wari unyakiriye twaje ngo tubasesengurire tubabwire ese niki kihishe inyuma yo kuba aba bagabo batari kumvikana bari kurebana y'ingwe. Ni ibintu byinshi. Rero natangira nkubwira ko ubundi dusubiye inyuma gato muri aba bagabo batangira umuziki, uwo wita Bruce Melody yaje mu buryo bubi cyane, ari umuhungu wihiringa ufite ibibazo. Kuri rundi ruhande uwo bita The Ben we yaje ari umuntu inzira zimeze nkaho ziciye, nta mahwa menshi ari kunyuramo, ariko nyuma yuko bazamutse bose bakisanga bari ku gasengero k'umuziki nyarwanda, haje kuzamo ibibazo byinshi. Rero ibibazo ni ibihe? Rero uyu munsi uwo bita Bruce Melody ari kuvuga ko uwo bita The Ben yamusuzuguye rwose, yamwatse korabo, ariko akamubwira ati wa musore njyewe ndi kwikinira game, ngira ngo turaza kubirambura uko uza kugenda umbaza ibibazo, ariko nkoze nka introduction ya beef y'abo bagabo babiri irakomeye cyane mu gihugu. Ngira ngo nkumenyeshe yuko n'inzego z'umutekano RIB yatangiye kubyinjiramo, kuko icyo kibazo kirakomeye kabisa. Ko numva ari imiriro. So arindi saga ndi kumva ya Jeskizi, Dumba ndetse na Chrisizi. Iyo saga waba ari ikintu yize hose? cyane rero ku bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga, ngira ngo bari kubibona rwose, ntabwo bari gusinzira abagabo bari gushwana ibintu byakomeye. Kiriya kigabo cyitwa Jeskizi urakizi, umunwa wacyo bita Dumba waradumba. Njya numva bamusereza ngo ni Matama. Ni Cyamatama rero, Cyabitamo. Iriya nkuru rero ikintu nayivugaho, ngira ngo uriya muhungu witwa Chrisizi urabibona ko nawe ari kuzamuka, ari kugira ngo kwinjirira umuziki ngo agafate, ariko urabizi bari abagabo hari ikintu bubatse rero ngo iyo ubutabi banyuzeho ngo bahe ku kantu bapese, ntabwo bumvikana. Nkuko rero ndi kubikubwira, Chris Easy rwose ntabwo ari kuryama, ntabwo ari gutuza, bamumereye nabi, bamututse. Telefoni ye ngira ngo nkatwe dufite ubushobozi bwo kuganira nabo yayinyeretse, ndumirwa ndavuga nti se ibi bintu bibaho? Bafite urwango, bari kumuteza abantu
nk'uko nabikubwiye rero no mu nzego z'igihugu byatangiye kugeramo Chrisizi yavuze ati reka rwose ngenda bateza abantu bro ibintu birakomeye n'ukuri ati ngo bari bamwibasiriye bya hatari aho Dumba yamwegereye kabisa aramubwira ati wagipetiwe ibintu ni ibintu twakuzanyemo ni ibintu twebwe twagwaye promotion ya Danje turakumenyekanisha tugushyira kuri iyo level uriho I mean Dumba aragenda ngaramutuka bya hatari ku buryo nyuma nigeze no kubona video agaruka asaba imbabazi ngari kumusaba imbabazi ngo ari muri mwana harazamu nimba ari mwana harazamu n'iki ariko biriya bintu se nakabiri byaba birimo umwana urangiye nimba ari ikintu njya nemera uriya bro njye nemera buri muntu wafashe umwanya bagakora ikintu cya mbere icyakari buriya twebwe tugifata nk'uburyo bwarenga ku mihanda mu buryo bwo kwiyoberekanya cyangwa se n'iki ese wabivuga iki kuri ziriya mbabazi Dumba yagarutse inyuma kuri kamera avuga ngo Chrisizi ngo mbabarire gutya na gutya ngo kuba naragututse ngo turi muri mwana harazamu nimba ari mwezi Ramadani hafi aho ngaho buriya rero hari ikintu utazi muri ino industry habamo kwiyoberanya kwinshi abantu bakigira abantu beza kandi ibibazo bihari cya Dumba rero n'urupara uraruzi rwarebye rubona abafana ba Chrisizi barumbereye nabi buriya kuri TikTok rero kubera Chrisizi yikundirwa n'abakobwa nawe urabizi bahise bagikora unfollow bose bamushizeho abakobwa abantu bari kutureba baraza kujya muri comment barebe bakoze unfollow Dumba arareba aravuga ati ndapfuye ntakaje abafana niko guhita yiga imitwe nyine urabizi mwaje gusaba imbabazi ariko kuri no kwiyorobeka nkubwire yuko ngewe nimugoroba nari ndi kuganira n'umucuti wanjye wa hafi wegereye Chrisizi yambwiye ati bro Chrisizi yararakaye ku buryo Dumba nari kirashaka ko bavugana ahubwo si ubwo wabaye uri Chrisizi ubwo mwavugana iki ku buryo umuntu ajya harakiyandagaza akagutukagura byatari nk'ibitutsi yamututse turabizi kuri social media yaje tujya tumukurikirana twigeze kuba twabirebaho tunateraho n'amakomenti nta muntu yageraga ngamusubize ngo cyangwa se ngakora repair kuri comment bose rero yabihoreye turi kumubwira se gutya na gutya umwana ko amwibasiriye yafunze yacicitse buriya nta mbogamizi bishobora kuba byamutera nkuko benda yabura nk'abamukurikira ku rubuga rwiwe rwa Instagram nk'urubuga akunda gukoresha ahanini then nk'uko uri kwivuga ngo abakobwa bamushizeho ari ukuntu dusanga byibuza muri industry y'umuziki nk'abari abagabo babimva yuko ari bo bantu bashyira abahanzi ku yindi level bakagera aho babakora nabo bashyira ese ntabwo biri buze kwica nka kariyeri yiwe ugasanga aba bantu bajyaga bamwumva bakaba babasha no kumva n'ibyo abazaniye bakaba bamushiraho ku buryo nawe dushaka kumusanga kuri ya level yo hasi bitewe n'imico n'imyitwarire yiwe ibyo rero nibyo nagusobanuriraga Dumba afite ibibazo bikomeye cyane abantu bamwanze rwose ngira nkuko nabikubwiraga abantu muri comment batwandikire batubwira imibare basanze ariko ngira ngo mbwize ukuri yuko yari afite followers benshi ariko amaze kuva 15,000 reka byose biva mu minsi itarenga nk'itatu bibaze rero yarebye aravuga ati ngewe ninasaba imbabazi abanyarwanda rega twamenye ubwenge trap date cyane ariko nanone burarakana abatazi burarakana ko kujya kuri kamera mbere akagira icyo avuga bira bita bihereza icyuho abantu benshi cyane bwo kuba bamuvaho benshi bahita bamutakariza icyizere bari basanzwe batukana n'undi turabazi tujya tubakurikira ariko uburyo ejo bundi yibasiriye no mwana w'umuhungu akamutukagura Chrisizi ntagira ikintu amusubiza biriya bitutsi byabo byo noneho byari biri unique byari bitandukanye n'ibyo twari tuzi imbere bari abagabo ntubizi niyo mpamvu rero ndagushimira cyane wakoze kuntumira kuko abafana ba Sky TV show tugiye kubabwira ibintu turi kubabwira nta handi babisanga reka mbabwire ikintu bafana muze kujya ku mbuga zose murebe nta handi buri bukibone uzi kubwo yuko Dumba yabanje kwandikira Chrisizi njye mfite ama message ndaza kuyakwereka bro njye ntabwo mba mbeshya yandikiye Chrisizi amubwira ngo bro abwira na Junior Giti umwambabariye ngo mukerekana mukifotoza mwereka ko mwampaye imbabazi mwagize Chrisizi azavuga ati njyewe bitewe n'ukuntu izina ryanjye wari harabitse y'ukuntu wanyiciye izina bro njye nta nubwo nakubabarira Dumba ari mu bibazo ahubwo bro ino industry ifitemo ibibazo babantu basenga bagitwaza babafashe bro ino industry yacu harimo urwango rukomeye harimo amashyari harimo ubugome bro njye hari ibintu mba nahavugirana no kuri kamera bro njye birambabaza
hari ibintu abasani bakora, hari ibintu abantu bose bari muri industry noneho bano ba influencer bo kuri social media tubabona mani bigaragura, hari ibintu bakora bro nanjye nkavuga ngo njye nanabarega mani. Hari abana bacembwa bro, ibyo wari ubizi se? numva ari saga nigeze kumvaho gakeya ya Jackie, abapeti b'inyamirambo bari kumugarukaho bavuga ngo bari no kumutakagura ukuntu bavuga ati kiriya gikobwa bari abaniga ngo ba Jeskizi ngo badumba ngo baragenda ngo bakagicemba ukuntu ngo barangiza ngo kikaza kuri kamera kikirwa ngo ngo ugasanga umuntu bari gupushinga cyane ngo kurenza uko bagapushinze abapeti bari young generation mu bintu bya music. Icyo kintu wigeze ucyumvaho? Bro yuvuze icyo kintu bura nicyo nkubwira kubera yuko man njye ndeba abapeti bafite impano, abapeti bafite talent mani ziboostinga mani zirenze. Urabizi abanyarwanda ni inconyi nabo bamaze kumenya ngo ikigoryi ni iki umuntu ufite talent ne, ariko biriya biniga ko baba bishaka ipeso mani bizamura birareba ngo nirare ngo ariko ngo binabateza nirare ngo baranga baragenda ngo bagacemba Jackie ngo byarangiza ngo bikirirwa ngo bimupostinga ngo bikirirwa ngo bimuboostinga ngo ugasanga ngo yagize fame mu mwuga w'uburaya kandi hari abapeti bafite talent bakumye ko bari kuri uwo mwanya uwo nguwo ariho. Abana bo ku Nyundo ntitubazi bana barahara benshi cyane bicaye iwabo ahubwo bize umuziki banawuzi bari kuwukora bakajya kwiyumvira mu byumba byabo. Icyiza tunava ku iyo ngingo bro by'abanyarwanda ndabizi bro ntabwo baba playingira igicucu mani baba babizi bamaze kugera ku rwego rwo kwihitiramo imiziki bumva ifite quality, imiziki irenze. Barabaniga rero bazashiduka mani nta kintu basigaye kuko barafata biriya abantu badafite talent badafite ikintu bigisha abanyarwanda bakabashyira kuri platform, bakabashyira hejuru. So wenda ibyo ngibyo tuzabigarukaho mu kiganiro cy'ubutaha, tugaruke dushake icyo twavuga ngo nk'ubujyanama kuri ibyo cyangwa se ikintu cyagakozwe kugira ngo nabo bana bazamuke, ahubwo abo ngabo kuzamura badafite icyo bamaze muri entertainment. Urumva kuba umukobwa ajya aranga kuvuga ngo ngewe ngo ndindaya ngo gutya na gutya, nta kintu biri mu mariya industry y'umuziki nyarwanda. So wenda tuzabigarukaho mu kiganiro cy'ubutaha turebe se icyakorwa n'iki. Bro tutihuse uri ni mu director sibyo cyane, ahubwo twaganiriye nibagirwa kubivuga. Uri mu director kabisa mu kiganiro cyanjye, nishimiye kukwakira nk'umu director Chikoberi. Tuzi umaze gukora indirimbo zigiye zitandukanye, hariho directing za Richivan, umuhanzi tuzatumira mu kiganiro cyacu nawe tukamubereka. Imana ikomeye cyane, ngira ngo mbwire abafana bacu hano hari talent zirenze nyinshi cyane. Uwo musore wanjye nawe ndamubazanira gato mu minsi iri imbere kabisa ndabizi ari n'indirimbo murimo murakorana muri muri directing. Dufite ama project menshi turi gukoraho, dufite album turi gukoraho, dufite EP. Abafana babwire ngo bitegure ewan ibintu biraje kabisa. Ngari n'indi ndirimbo directing z'umuhanzi bita Orege cyane ngo bitago mu biganza umuhungu w'abanyarwanda se niba muzi njye bazanira impano zirenze. Orege ibita mu biganza ewana bagende bayirebe nayo bagera kuri YouTube channel yo yitwa Orege Solegera. Shout out kuri Orege kabisa, twakoranye akazi karyoshye kabisa n'Imana ya danje. So muri direction bihagaze bite kuri uyu munsi muri industry y'umuziki nyarwanda? Bro nkuko nakomeje kubikubwiraho rero ni haso bro, nta kintu na kimwe cyoroshye. Ubu muziki abahanzi bararira aba producer none natwe aba director ibintu birahenze, kubona ama location, kubona ibikoresho bikora quality irenze, kugira access kuri abo bahanzi bakomeye ni ibintu bikaze, ni ibintu birenze, bisaba kwihangana, bisaba kuba patient, kuvuga ati ndabikora nubwo nta biceri biri gutanga ariko maybe next day bizagenda neza. So muri direction watangiye director ryari umwuga w'ubu director? Bro ubu director rero ngerageje kwibuka neza ubu director bro ndibuka mfite ku myaka 5 mfata udutelefoni dutoya nka kamera ariko kwakunda ababyeyi ahita kwaka telefoni ye bigenda bikura, ncokoza utuntu tw'amashusho ndeba ariko nyine professional career navuga ko nayitangire 2020 covid irangiramo gato nibwo nakozaga project ka mbere nkora no ku gafilme gatoya k'umucuti wanjye ariko ntabwo kabashije gusohoka, ariko icyo gihe nicyo navuga ngo ninjiye mu mwuga w'ubu director ntangira kubyimenyereza kubikoraho gato kabisa. Niye nama wabagira nk'abapeti bashaka kwinjira muri kariyeri ya direction cyangwa se ubu director muri industry nyine yo kuvuga ngo
bajye ku maseti agiye atandukanye wenda y'indirimbo cyangwa se filimi nyine abapeti bifuza kuza muri director ese niyo nama wabagira? Inama zo ni nyinshi, inama ni nyinshi kabisa, ariko ikintu cya mbere bagomba gukora ni ukuba babikunda. Nicyo kintu cya mbere, burya iyo ukunda ikintu uremera ugahasaringa ukakigeraho. Kiri kintu abapeti bareka ubunebwe kabisa. Abapeti benshi bari bafite ubunebwe, ntabwo bashaka gukora, ariko bakore ibintu byose bakunda kabisa. Turi mu gihugu cyiza gifite amahoro, gifite umutekano, gifite ibintu byose. Rero ibintu biroroshye, ntabwo ari nka mbere twe dutangira bro. Kubona n'ahantu ubona kamera byari insazi, ariko ubu ngubu ibintu byose birahari, biri free kabisa. Bakore, bazatera imbere kabisa. So dusoza ikiganiro cyacu bro, wakoze kwitabira ubusabe bwanjye kandi kabisa nishimiye kubana nawe muri iki kiganiro. Ikiganiro cya Sky Show kabisa nakagaruka, kanizera ko ubutani tugukenera nabwo tuzakubona. Ndabashimiye nanjye rero, ibintu ni neza ma people kabisa. Igihe cyose muzankenera ndahari, kandi tubwira n'abandi bafana bari kutureba muze tubakorera amavideo, bafollowing imbuga zawe. Umunyamakuru dukunda cyane, natwe turakwemera. The Sky Move, Sky TV Show, A1 respect kabisa. So bro, nihe bagusanga ku mbuga nkoranyambaga ukoresha? Zose rero ni director Chikoberi, ahantu hose ni Chikoberi kabisa. So guys, abantu mwari mudukurikiye muri kiganiro cyacu cya Sky Show cy'uyu munsi nahanga kirangiriye, aho twe turi kugaruka kuri this cyase kuri saga yari hari hagati ya Bruce Melody na The Ben, niya Jeskizi, Dumba and Chris Easy. So mwakoze kuba byibuza mwafashe umwanya wanyu mukadukurikira mu kiganiro cyacu cya Sky Show TV again. So wibuka gukora subscribe, gukora share ndetse no gukundisha channel abantu bose bakomeza kureba ibyo ari byo. Abantu bose bakunda industry y'umuziki bakurikira iyi Sky TV. Wagwan ni Asha Pad ya Sky Smooth ya Pablo Papito Pachino Makadon Tigre Casco Pisto ya Bag and Shamba Beauty Bag and Boy. Yeah guys.